Tubaye ikaze mwese mukomeje kudukurikira by'umwihariko ni ikiganiro tukaba tugiye kwerekeza muri Niger akomeje kubera ibikorwa bitandukanye by'umwihariko agatsiko kaheritse ubutegetsi kayobowe na General Chiani gakomeje kuvugaho byinshi. Kuri ubu ngubu amakuru mashya ni uko umuryango wa Afurika yunze ubumwe wamaze kuba washyira hanze itangazo rihagarika igihugu cya Niger nk'igihugu kinyamuryango muri Afurika yunze ubumwe nyuma y'uko hari video yamaze kujya ahagaragara iri kuvugwa n'umugabo ukuriye itsinda ry'abarwanyi b'abacancu b'abarusiya Wagner Group by'umwihariko uyu mugabo twa Prigozhin yavuze ko ari mu kumugwa na Afrika akaba yatangaje amagambo agaragaza ko aje kubohoza umugabane wa Afrika cyangwa se kongerera ubwigenge ibihugu bikiboshye kuri ubwo na Afrika. Ivideo kimara kugira hanze rero nibwo umuryango wa Afrika yunze ubumwe wahise utangaza yuko ugomba guhagarika igihugu cya Niger mu bihugu binyamuryango bya Afrika yunze ubumwe. Muri studio zacu rero turi kumwe na Dr. RUSA akaba ariko dufasha kumva neza ibijyanye na politike mpuzamahanga ariko by'umwihariko twerekeze muri Niger. Bwana Dr. RUSA, iri tangazo ryasohotse nyuma gato yuko video ya Prigozhin uyu ukuriye umutwe wa Wagner Group amaze gutangaza yuko ari ku butaka bwa Afrika ariko ibinyamakuru mpuzamahanga cyane cyane nka BBC twahoze dusoma iyi nkuru ntabwo yabashije kuba yamenya neza ubutaka uyu Prigozhin aherereye uretse kubona iyo video yatangaje ku rubuga rwa Telegram rw'Abarusiya. Bwana Dr. RUSA, kuba Prigozhin yatangaje amagambo bigatame nagira n'ingaruka kuri Niger yo kuba yahagarikwa k'umunyamuryango wa Afurika yunze ubumwe mu gihe cy'agateganyo wabyakira ute cyangwa se urevuga iki bwana Dr.? Murakoze cyane ariko murantangaza kuba Niger itari muri Afurika yunze ubumwe. Afurika yunze ubumwe itabaho uretse izina ningaruka bwo kuki gusumba uko Niger yaterwa n'Ubufaransa ntibushobora gutera Niger ushobora guca muri sede yabo ushobora guca mu Banyafurika bene wabo ushobora guca muri ntabwo rero iza ari ingaruka ku buryo abanigeriye bareka abaturage babo bagapfa ntabwo simbona ingaruka kuva muri ini Afurika ikibazo kirihe ariko ni ingaruka zishobora kuza ziyongera kuzo kuzihe ECOWAS CDAO Maroc yamaze igihe kingana igitabo muri ni Afurika nta ngaruka byagezeho yo izihe barayinginga gahubwo bigarukemo leka tutarajya kuri Afurika yunze ubumwe kuba CDAO nabo ubwabo yarabahagaritse ikabatanya uko bafatira ibihano urabona Niger nta ngaruka byagezeho CDAO ntabwo CDAO ishaka ibahagarika ahubwo na mbere bagomba kuva muri CDAO CDAO ibintu iri kurakora ntabwo ikorera abanyafurika nka kuriya kuntu kumva ko CDAO ishobora gutera Niger c'est une honte pour les africains bari abantu bazi Libye bavuga demokarasi basambuye Libye ngo ni demokarasi uyu munsi Libye ni demokarasi uyu munsi Libye ni tete y'agahinda ku munyafurika wese ariko bari ba CDAO ntabwo bakurira abanyafurika se abanyafurika bibeshye bagatera Niger uretse ko batanashobora no kuyitsinda abapfa ntabwo ari bariya mwita agatsiko bariya bakoze revolution ntabwo ari agatsiko ni revolution populaire simba igituma mwibagirwa uwataragiye kuri ku butegetsi ari amashari y'Ubufaransa amushyizeho ariko yadeclaye yavuze ngo ikimwe disikuriye yavuze ati ntabwo ari coup d'etat ni revolution populaire ariko muri Niger urabara watara arasane waratara bako de devoir iko yagiye ku gisirikari bakuraho bagbo ku ngufu bagbo ariko yagejwe n'imbere y'ubutabera kubera ibyaha yashinjwaga basanze ari umwere nyuma y'imyaka 9 nta cyaha na kimwe yari afite ariko kubera iki mwumva ibintu bari abantu babwira abana bikosora ntimubyumve yavuyemo ari umwere bashaka gushyiraho uwatara gusa ku ngufu noneho reka nibyo ni kubera iki uwa Chad ni marshal plutôt ni général Idriss Déby we kubera iki batamuvugaho ikintu na kimwe kandi yagiye ku perezida ise apfuye ubundi hagomba kuba nka perezida wa sena niwe ari kuba perezida cyanye wa parlement ariko we nta kibazo kubera icyo bita demokarasi hariya iyo uri ukora ibyo bashaka bakurira ni demokrate iyo ntabwo abaturage kuri bo ntacyo bavuze nk'ubu nuba ubufaransa buri ko burashaka ko CDA bitera kuko burayishyigikiye cyane nibatera ntabwo hazapfa bariya abasirikare bakoze revolution hazapfa abaturage ba Niger kandi benshi cyane
aba Nigeria ntibari bagirwa Libya kuko ikadafi batera Libya hari aba Nigeria 1400 bakora muri Niger kuko bari abantu ni bamwe hanyuma ikindi sinzi ko mwakurikiye murebe neza ubu bari ko bararwanira America n'Uburayi bari ko barasubira America n'u France bari ko bararwanira Niger hari base militaire y'abafaransa igihumbi na ibihumbi 15 hari n'igihumbi cyanye bigikirenga cy'abanyamerika abanyamerika barashaka bagumeyo abafaransa bagende ku buryo ubu ngubu niba umvise CD radio akavideo nabonye ejo ababwira ati namwe abwira u France ati mugerageze muvugane nabari abakubye revolution nimushaka muha amafaranga ati tugume hariya tuko amerika yirahaguma twituhave Urabije ariko yasigira radio ni ya hehe ni ya France ya ba France yego reka wa mugani aho ngaho ibyo usobanuye biratabenyere binyerekeza ku kindi kibazo nifuza kukubaza kuko urebye iyi CDAO ndetse ni imiryango yindi twoze tuvuga nk'uyu Afrika yunze ubumwe usanga itewe inkunga n'aba bantu bitwa aba Western Allies cyangwa se abo tukunze kwita les Occident kuba iyi African Union ndetse na ECOWAS cyangwa CEDEAO bakomeje gupushinga cyangwa bakomeje kubwira uyu Chiani uyu mujenerali wafashe ubutegetsi muri Niger ati rekura ubutegetsi busubize mu president Muhammadu Bazoum ubu urabona atari uburyo bwiza bwo gukishyigikira demokarasi ko yahabwa ijambo iyo demokarasi iba muri Niger gusa aba president bashyizeho babasirikari bangana iki basasunga subuse bo muri Chad iba muri Niger gusa habwo ari demokarasi iyo miryango nayo irakorera abazungu si yacu none se mwigize abigize aba referendum ngo batore ini african higize aba referendum ngo batore CEDEAO higize aba referendum ngo batore EAC hari byabaye niba ari demokarasi hari by'abaturage abaturage bagomba kubigiramo uruhare kuko niba kene nibo dukorera ariko barugizemo bashyiraho president Muhammadu Bazoum biriya by'amatora y'aba president nta yari na discute nta wamenye iyo bamushyize n'ubari bamushyizeho akabari bashaka kumukuraho ikibazo kiri he naveho ziriya Union Européenne ijya kujyaho habaye referendum kubera iki Union Africaine ijya kujyaho nta referendum yabayeho no bumwe bwa Afrika ntabwo ari igihugu oya n'ahandi ni Union Européenne ntabwo ari igihugu habaye referendum kugira ngo igihugu cyawe cyemere ibihugu byese byemere gushyira hamwe habaye referendum ariko referendum y'abaturage bageze ibyo bihugu yes ko mutora constitution niko ubumwe bw'urwe byagenze ubumwe bwa Afrika nago byageza bikorwa karika ntabyo tuzi na CEDEAO ntabyabaye na EAC ntabyabaye habayeho referendum nta muturage watura umupaka nta numwe kandi badatuye umupaka ibihugu byatera imbere kandi Occident ishaka ko ibihugu bitera imbere ariko ntubu bavuze ati muri East Africa Community abaturage bature duture East African Community ifite imipaka n'amafaranga atandukanye cyane duture East African Community idafite imipaka n'ifaranga rimwe je te garantie nta muturage watura umupaka ushaka kuvuga ko imipaka abaturage batayemera reka ngurugire igihe nagiye hariya mu majyaru haraya za gatuna ndeba urugo rwo mu Rwanda rutandukanijwe n'urw'i Bugande kubera umupaka ibirometero 16 ariko kugira ngo nge hariya kuri ya rugo kubagira ibyo basana ndinda gucika tuna kwerekana karanga muntu nerekane ko suhutse nkura birometero nk'ijana na ku birometero 16 umupaka uyibwira ko mushaka ntakitumariye ariko iyo mipaka idahari ibihugu yase yabigihanganye abapuissance kandi harimo abadashaka kwiba puissance ariko ntabwo nkeka ko ari abanyaburayi cy'abanyamerika babuza abakuru b'ibihugu bya Afrika gukora iyo mipaka none se niwo ninde bashyizeho imipaka si yacu iyo umuntu agushyira umupaka nuko umupaka ni projet politique mu byibuke neza yashyizweho n'abanyaburayi none se abakoloni n'abakoloni bashyizeho nuko ko projet politique ni yabo ko bayikwiwe bayikuyeho ariko yacu badashaka kutikuraho ubwo bashyiramo iyindi nka Sudani ya Sudani yepfo yavutse ejo bundi muri 2011 mu Burayi ntabwo nta imipaka nayo bayo oya iriya se ni imipaka iriya ni tuyanze natwe iriya ni federasiyo ni virtuelle ntayibaho n'ubudahe uheruka Burayi uzave Belgique kujye mu Budage ntumenya ko banahageze
Usura kanu kanitse ngo bienvenue yana rimwe nkuko yigiye muri majepfo babwira bienvenue muri huye nta mupaka iyo na hantu ushaka ntago bakubaza icyangombwa ako karanga umuntu bavuze basabigatuna nta nakamwe nubu ugenda widegeye bya nushaka kujya Belgique bakaguha visa uzajya ni burayi uje na Imanyi bayita Schengen ego nta kibazo icyo ni kimwe reka twigarukire by'umwihariko muri Niger umuryango wa Afrika y'inzu bumwe wamaze nyine kubahagarika bamaze kubona aya mashusho ya Prigozine kuba yatangaje ko aje gufasha ibihugu bya Afrika aje gufasha Afrika kwigobotora icyo yise iyo freedom cyangwa se kubaha ubwo bwigenge Afrika aje gufasha Afrika kwigobotora icyo yise iyo freedom cyangwa se kubaha ubwo bwigenge ubivuga iki uyu Prigozine yabutanga bo ikute ntabwo umuntu wese ufite umutima muzima akeneye ko Afrika igira ubwigenge sof oxida kuko kutagira ubwigenge bwa Afrika butunze oxida uyu munsi nibona aba France abanyamerika bavuze induru kuri ya muri Niger nugukunda demokrasi nugukunda Niger nugukunda wa Nigeria nuko ari Nigeria ari batunze bafite ubwoba ko Nigeria bacika igatunga ba Nigeria Nije ni igihugu gikize cyane ni scandale geologique gifite petrol utabona handi gifite uranium gifite byose ariko abaturage ba Nigeria barakenye bafite souveraineté iyo uranium ari yo bayigera kuko France ni yigera n'ishyiraho nibiciro niyigurisha handi kuko ntayitwara yose irayitwara ikajya kuyigurisha handi ku nyungu zayo ni mu masezerano 11 basinye nabo bishyiriyeho nyine bari abaperezida bashyiragaho abo barinda kurwanaho bazana baze militeri kurinda umuperezida bashyizeho ubakurira uyu bazumu ntabwo akorera Nigeria zira baze militeri nizo guproteja bazumu kumurwanira ngo asubire ku butegetsi si ukumukunda se uvuga ko ari kompeta gusumba abandi ntabwo ari umuperezida mwiza muri Afrika gusumba abandi ariko ni umuperezida ni umukozi wabo si no mu Nigeria niwe no muri biye ariko icyo si ikibazo n'umunyafrika ariko probleme nta akurira u France niki tubona bahangayitse n'igire ngo nikindi reka tugaruka by'umwereho kunambara iri gututumba hari muri Niger mu minsi yashize twumvise ko twanabonye n'amashusho ko hari ingabo ndetse n'ibikoresho bya gisirikare byaturutse ku Rwanda rwa Mali ndetse na Burkina Faso bije gufasha Niger ndetse n'abafite ubutegetsi hari muri Niger bayona General Chiani ku rundi ruhande twumva ko CDAO cyangwa se CUAS bamaze gushyiraho itsinda ry'abasirikare ndetse n'umunsi waremejwe ariko ntabwo barawutangaza bavuga ko bari standby CDAO cyangwa se CUAS bamaze gushyiraho itsinda ry'abasirikare ndetse n'umunsi waremejwe ariko ntabwo barawutangaza bavuga ko bari standby cyangwa se baryamye amajanja kuba bahita bagaba ibitero muri Niger impande zombi rukuvuga ko zombi ziteguye ku rundi ruhande bakavuga yuko ECOWAS ya CEDEAO bashyigikiwe n'ibihugu bya Amerika n'Uburayi ku rundi ruhande aba Niger aba generali baheritse ubutegetsi ndetse n'aba Mali ndetse na Burkina Faso bakavuga ko bashyigikiwe no Burusiya ndetse nkuko turi kubivuga kuri uyu mu Wagner uyu mucancuro avuga ko wenda shyikiye hari ya position y'u Burusiya turayize hari ya ko ishyikiye muri barabayirutse ubutegetsi iyi ntambara eramutse baye urabona atari guhindura isura hagati y'ibiri kubera muri Ukraine bikaza kubera muri Afrika iyi ntambara ntayizaba reka mbaze gusobanurira abayishaka ni Oxida basubiranyemo France iki ntambara Amerika iki ki diplomasi nkubera iki Amerika irashaka yuko France ivamo yikaguma. Nago numvise neza. Nwa ngo Amerika irifuza diplomasi. Ntago ishaka intambara. Aba France bo barashaka intambara. Kuri iki bashaka intambara? Kuko bari bumva ubuzima bwa buri muri Niger. Barashaka intambara ko nta muri Niger bakunda. Ibyo ni ibintu bisanzwe n'aba Amerika suka kwa mukunda ariko aravuga ati aba France bavuyemo noneho ibyo kuko irani mu France bwakuraga muri Niger bwahagaho Amerika ariko ku mafaranga noneho bavuga ati twayitiritira twinyine kuko bashaka no kubaka pipeline izaca muri Atlantique irani mikava muri Niger ikagera muri Amerika igiye iciye mu mazi ubu rebyo byose byahagaze ariko bavuga ati kwa France bavuyemo twebwe twakoresha diplomasi tukumvikana bari bafashe ubutegetsi tukakorabura nibyo nuko bimeze sinzi igituma mutabikurikiye ngo murebe bari abantu baraturwaniraho
rero kumva ko dushobora kugira imbaraga zibadukiza nta handi twazikura tudafite Burusiya ariko ibyo n'ibisanzwe ntabwo ari politike ya Afrika gusa bibuke ko na America ibonye independence irwanye itsize ubwongereza kugira ngo itsinde ubwongereza afashwe n'u France yafashwe n'u France buratangikiza n'amafaranga menshi paki cyo kwa rugongo bakundaga abanyamerika kwari kugira ubwongereza butakaze iriya puissance na n'uburusiya kushaka kudukiza abanyogusida sukuvuga ko badukunda ariko bashaka ugusida itakaze imbaraga kuraga muri Afrika c'est ça ariko twebwe nta mbaraga dufite uyu munsi iyo hataba uburusiya Burkina Faso Mali Centrafrique ibyo bigo ntabwo babikiriho babyarabaye nka Libya ariko nta Libya kabizasubira ko muri Afrika bishoboka hari abasasenguzi bavuga ko bishobora kuba bishobora guhera muri Nigeri bagakuraho ubutegetsi bwahiritswe n'akagatsiko k'abasirikare ariko reka tubita abasirikare bigatemanuka muri Mali no Burkina Faso n'abangano bagakurwaho ibi ngibi ubitekereza iki ntabwo bishoboka ntabwo bahari kubera babakunze baba kuko na mbere muri Burkina Faso bakuraho uriya bashyiraho Damiba wibuke Ufaransa bwarishimye cyane ko Damiba ari umukozi wabo wibuke ko Damiba agiyeho hashize nk'ukwezi kumwe gusa Blaise Compaoré aza muri Burkina Faso umuntu wishe Sankara hashize hari igitabo yanditse muzakirebe kuri page 98 Damiba yanditse ati twebwe avuga bose ntabwo yivuga ati nzishobora kureka gukora n'u Faransa mu gisirikare hanyuma uriya kapitene Traoré amukuraho afatanije n'abaturage bamukuraho ubu rero proje yo gusenya Mali ibiracitse ariko yafatanije n'abasirikare n'abagari n'abaturage abaturage se buri abakoze iki muri kuri ya kudeta abaturage nibo bagiye no muhanda cyane batwitse na ambasade ya Faransa ako byabaye nyuma yuko Traoré afashe ubutegetsi kwari kwishima ubwambere se mvari kubikora ariko Damiba n'ubamwirukanye Damiba abaturage barimo sinzi kubyibuka bakora kudeta Damiba abaturage barimo barahagutse pe bamwirukana nkakura birukanye Traoré Plutôt Compaoré hanyuma wibuke bamaze babonye Burkina Faso bacitse abasirikare bose ba Balkane bavuye muri Mali bose bajya muri Niger abavuye muri Burkina Faso bajya muri Niger bashaka gufata Niger nka base yo gusenya Burkina Faso niba babaje cyane hanyuma na Mali ariko ntabyo bashobora uyu munsi bira bihugu ntabwo ikiri bihugu bibiri cyane bitatu Mali na Burkina Faso ni nk'igihugu kimwe ubu ngubu na Gine na bira bihano SD yabafatiye Niger ntacyo bishobora gukora imipaka Niger n'ibihugu SD ni bihugu 15 Burkina Faso na Mali na Niger bivuyemo hasigara 12 urumva rero hanyuma ihantu mubi na urubiri rudini cyane na Algeria ibyo byose bifatishije Niger biriya bihano nta nicyo byakora hanyuma bari abantu iriya CDAO ntabwo yumvikana mu bigo 13 bisigaye cyane 12 bisigaye ntabwo byose bishaka gutera harimo bitazatera ibizatera ni bitatu gusa ni Chad na Côte d'Ivoire na Senegal ibindi ntabwo bizatera ibyo rero ntibizatera ko ntibyatsinda yaba ari suicide bizabiya byiyamwe Dr. RUSA bagirishya tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu reka tubashimire kuba mwaduhaye umwanya turagushimiye murakoze cyane yego reka dushimire cyane abari badukurikiye abari mu Rwanda ndetse n'abari hirya no hino ku isi yose mwese turabashimiye naho ubutaha.